Nuko dutangiye filime yacu uyu munsi, tuyitangiye umusore ari kwa muganga, ariko icyo atazi ni uko abadayimoni bamushinzemo umuheha, bari kumusogongera, bari kwinywera amaraso. Mana nyagasani, ari kumva ari utuntu tumukirigita, ariko ntabwo azi ibyo ari byo ibiri kumubaho. Hari n'uko uwazaga aramwitegereza, areba ibiri kuba, ubwoba buramwica cyane, atangira kuvuga uti: "Mana nyagasani, ibi ni ibiki ndi kubona? Ese naba ndi kurota?" Mu gihe akivuga, ba badayimoni bahise bacaho baragenda. Gusa uyu musore yumvaga ari nk'akantu k'agasazi kari kumukirigita, ariko bari bamuteyemo umuheha, bari kumusogongera. Mana nyagasani! Umuganga, umunasi yaraje, aje asanga uyu mugabo ahagaze ahangaha, afite ubwoba bwinshi cyane, arimo ararangaguza areba hirya no hino. Uyu nawe w'umunasi yatangiye kumubwira uti: "Urakora iki hano? Aya ko atari amasaha yo gusura abarwayi? Va hano ugende, turaza kuba twaguhamagara uze kureba mu kanya umurwayi wawe, turi kumwitaho, nta kibazo." Uyu nawe yaramubwiye uti: "Ntabwo nava aha ngo ngende, kuko ibyo mbonye ntabwo nasiga umurwayi wanjye, ngomba kuba namutwara." Umunasi nawe aramubwira uti: "Uramenye, uramenye, akazi ni akanjye, ngomba gukora ibyo nshinzwe gukora." Umusore arebye ku ruhande abona abandi banasi batatu bicaye rwose bamureba neza, ari nako areba hirya no hino, ubwoba buramwica. Arongera umunasi mukuru aramubwira uti: "Va hano ugende, va hano ugende, ibiri kubera ahangaha ni ibitureba, turi gukwapurika cyangwa se turi gushyira mu bikorwa inshingano zacu." Mana nyagasani! Uyu nawe aricaye ahangaha, bamuteyemo ibintu by'ibiserumu, gusa ubwenge bwagiye, ntabwo azi ikiri kujya mbere. Ese biragenda bite? Niba ugeze ahangaha aribwo bwa mbere, ntugende udakoze subscribe. Wa munasi nawe inzoka zatangiye kumumanuka munsi y'amaguru, ziva mu maguru zimanuka zijya hasi, ubwoba buramwica cyane. Ese biragenda bite? Niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, uyikore, ubundi ujye uryoherwa n'izi filime tubaha. Tuzibaha kugira ngo mubashe kuba mwakwiga. Kumbe ba banasi batatu bicaye aho ngaho b'abategarugori bafite uducuma dutatu tuzengurukijeho utunuza udutambaro tw'umutuku, ari nako batangiye kuririmba. Batangiye kuririmba, yumva amajwi hirya no hino ku nkuta zitandukanye. Uyu munasi mukuru nawe yaramubwiye uti: "Va ngaho ugende, nta gihe ufite hano, twebwe turi gukora inshingano zacu." Ati: "Kandi nushaka kunaniza, ndabasha kuba nagukura ahangaha nabi, ubuzima bwawe mbashe kuba nabwangiza." Uko avuga niko uruyoka ruturuka mu maguru, hagati y'amaguru. Mana nyagasani! Uyu musore nawe yatangiye kuvuga uti: "Ntabwo nsohoka, ntabwo mva ahangaha, ndagenda njyanye umurwayi wanjye, kuko ibi ngibi ntabwo nabasha kubyihanganira." Ese biragenda bite? Kurikirana intambwe ku yindi. Uyu munasi cyangwa se uyu mudogiteri, niko twamwita, niwe uri kumubwira ati: "Sohoka ahangaha ugende, sohoka ahangaha ugende, ahangaha nta nshingano uhafite, inshingano zawe ziraza mu kanya mu gihe turaba twagukeneye." Uyu nawe akamubwira uti: "Ntabwo nshobora kuva ahangaha ngo ngende." Uyu akamubwira uti: "Ninkoresha imbaraga zanjye, ntabwo rwose urava ahangaha amahoro, imbaraga zanjye ziruta izawe birenze uko ubitekereza." Mana nyagasani! Wa murwayi nawe yatangiye kumva umurwaza n'umuganga batangiye guterana amagambo. Umurwaza aramubwira ati: "Ubundi se ibintu ndi kubona ahangaha birasengeye ku buryo nagenda gutyo?" Ati: "Ngomba gukoresha isengesho ryanjye, ibi bintu byose biri ahangaha nkabituraguritsa." Uko amubwira ni nako ya nzoka yavaga mu maguru yiwe itangiye kuzamura umutwe hejuru, igenda igaragaza ibimenyetso. Uyu nawe ari nako avuga rwose ati: "Ntabwo ngomba kuva ahangaha ngo ngende, ahubwo ngomba kugenda ntwaye umurwayi wanjye." Mana nyagasani! Kurikira, ntuze gucikwa. Ya nzoka yarazamutse, uko avuga amagambo menshi, inzoka nayo izamura umutwe. Ati: "Nta kintu wambeshya yewe." Ati: "Amasengesho yanjye ndayizeye." Ati: "Ngewe n'Imana yanjye nzi icyo navuganye n'Imana, nicyo ngomba kugenderaho." Uyu nawe akamubwira ati: "Iyo Mana yawe nayigushwanyagurizaho, nkakugira uburere, ukabasha kuba wahita witaba Imana none ahangaha, ukagenda ugasanga iyo Mana yawe." Ati nawe, uyu musore nawe akamubwira uti: "Imana yanjye ntabwo yambeshya, icyo navuganye nayo nicyo ngomba kugenderaho." Imana yanjye irakora kandi ibera hose icyarimwe. Disi uyu bamaze kumutwara ubwenge, ntabwo azi iyo ari, ntabwo azi iyo ari, ntabwo azi ibiri kujya mbere. Ese biraza kurangira bite? Uyu murwaza afite amahane menshi cyane, yiringiye Uwiteka. Ese wowe wiringiye iki muri ubu buzima? Uyu uko yiringiye Uwiteka, hari abiringira Satani, abandi bakiringira Uwiteka. Njye niringiye Uwiteka, nizera yuko ijambo ry'Imana ari ryo nkota ikomeye cyane, ndetse n'amasengesho. Uyu muganga nawe akorana n'imyuka mibi. Ibaze nawe kujya kuvuza umurwayi wawe, ukajya kumuvuza mu badayimoni nk'aba ngaba, aho bavuga. Reba nawe arimo aravuga, ibiganza bigahinduka inzoka, ndetse n'umutwe wiwe ukaza ugasumwa n'inzoka imbere yiwe. Yatangiye kugira ubwoba, yatangiye kugira ubwoba, atangira gusubira inyuma, atangira kuvuga ati: "Ngiye kubakubitisha isengesho mu izina rya Yesu." Uko avuga gutyo, avuga izina rya Yesu, ku rukuta hari abasohokagamo b'ibidayimoni bafite ibibando baje kumukubita. Mana nyagasani, ibaze nawe ibi bintu biri kubaho. Jya muri comment utwandikire, utubwire: ese wowe wiringira iki yagutabara? Ese wiringira Imana cyangwa wiringira Satani? Yagize ubwoba, ubwoba bwaramwishe cyane. Areba hirya no hino, abona nta ngingo imurengera, abona wa muganga ahindutse inzoka noneho ya nyayo, yagiye irizinguriza. Ni uko nguko, ni uko nguko, nawe byirebere. Ese arakora iki? Ese arakora iki? Ese ari wowe wakora iki ugeze ahangaha? Niba ugeze kuri uyu munota utarakora subscribe, nakubwira ngo warakerewe cyane. Ikora, ubundi tujye dusharinga ibintu nk'ibi ngibi. Ba bategarugori nabo b'abanasi batatu batangiye kuzunguza twa ducuma turi kuvamo umwotsi wirabura, ari nako bashengerera baririmba indirimbo zabo z'amazamuka, niba ari iz'amamanuka, ubwo ntabwo mbizi, muraza kumbwira. Ari nako wa muganga noneho yihinduranya uruntu rw'urudayimoni. Dore nguko. Mana nyagasani, ese Mana yanjye, uyu mugabo, uyu murwayi araza kubigenza ate? Kurikira intambwe ku yindi, uraza kurushaho wasobanukirwa. Yatangiye kuvuga uti: "Mana nyagasani, warinze Abisiraheli, ubambutse Inyanja Itukura, ariko ndagira ngo nkwereke yuko ahangaha rwose ntabara, ubashe kuba watabara umurwayi wanjye." Uko avuga gutyo, abadayimoni nabo bakiyerekana, bakamwereka ko bari tayari, nta hantu bagomba kuba bamucikira. Ese biragenda bite? Uyu mugabo nawe amaso yamuvuyemo, ubwoba bwamwishe, ubwoba bwamwishe. Ntabwo ari gushyira so ku mubiri, nta n'igitekerezo kizima afite uretse kwambaza Uwiteka. Ese wowe, ndongera nkubaze, ese wowe wambaza iki? Ese wowe wambaza iki? Ba badayimoni bavuye mu rukuta, dore ngabo bazanye ibintu by'ibifoke binini by'ibinyundo kugira ngo babashe kuba bamukubita, ari nako basakuza cyane. Uyu navuga uti: "Data wera, ni wowe niringiye, wavuze yuko uzadutabara, wavuze yuko uzadutabara tugeze mu bibazo. Ndakweretse uyu munsi, ndakweretse uyu munsi uwuntambutse. Mwami, niba ari n'ibibi byose nakoze ubimbabarire, ariko untambutse ahangaha, Mana nyagasani." Ni nako ba badayimoni bari gutambuka rwose, dore ni uko nguko baje kumukubita, baje kumujanjagura umutwe. Ese wowe ugeze muri aya mage wakwiruka cyangwa wahagarara hamwe nk'uyu musore, ubundi ugahangana? Yarebye ku ruhande mu gihe babandi bari kumwataka, aho yari agiye guhungira hatangiye guturika, urukuta rwatangiye guturika. Mana nyagasani, ese arabigenza ate? Arabigenza ate uyu musore rwose kababaje cyane? Niyo mpamvu mba nazanye filime nk'izi ngizi nkabasobanurira. Uko haturika, hatangiye kuvamo ibindi bidayimoni byinshi cyane, bivuga: "Turajya hehe?" Ati: "Hagarara hamwe ubone iyo Mana yawe, tugomba kuyigushwanyagurizaho kandi ugomba guhita uceceka." Ari nako nawe atangira kwambaza Imana, avuga uti: "Ndakwiringiye, watabaye benshi, watabaye Daniyeli mu rwobo rw'intare, nanjye ntabara, ni ukuri untabarane n'umurwayi wanjye." Yaje kuvuza za vuriro z'inzaduka. Buriya niyo mpamvu ahantu hose ugomba gusenga Imana ikahaba, kuko uko Imana iba ahantu hose niko n'abadayimoni nabo ahantu hose. Ba bategarugori nabo batangiye gusakuza, batangiye gusakuza, twa ducuma turabacika turagwa, baraturekuye, batangira kwiremamo izindi mbaraga n'ibinyamaswa. Dore ni uko nguko bateye. Ese biraza kugenda bite? Bite? Bahise bihinduranya, bavamo ibinyamaswa bikomeye cyane, nta nubwo wamenya ko ari ba bakobwa beza. Ese kubera iki abadayimoni benshi bakunda kuzira mu bagore cyangwa abakobwa kandi beza? Mujye muri comment mutubwire, uraza kuba wasobanukirwa, uraza kuba wamenya ikijya mbere. Niba ugeze ahangaha kuri uyu munota, nizere yuko wakoze subscribe kugira ngo tujye tubasha kuba twaguha n'izindi videwo. Wa munasi mukuru, dore nawe nguko, dore nawe nguko, niwe dayimoni rikuru, niwe uri gukora kuri buto cyangwa agakora ku rutsinga, inkuta zose zikavamo abashitani, abari n'abategarugori bose bakihindura inyamaswa. Uyu nawe arimo arataka cyane, arimo ararira mu burakari bwinshi. Ese arabigenza bite? Mana nyagasani, ibyo yabonaga byose, ibyo yabonaga byose yarotaga. Mana nyagasani, ese nawe ujya urota inzozi mbi nk'izi ngizi? Ibaze ko ibintu byose yarotaga, ibaze yuko arwaje umuvandimwe wiwe, arwaje umuvandimwe wiwe, yatangiye kureba abona hahandi bari bamushinzemo agaheha bari kumusogongera, abona ni muzima, atangira kumubaza ngo: "Are you okay? Umeze neza? Ese ubuzima bwawe ni buzima?" Ati: "Ngewe meze neza, nta kibazo." Ati: "Kandi imiti iri kugenda imera neza, nta kibazo, muganga wacu ari kunyitaho." Mana nyagasani, ese biragenda bite? Yarotaga. Abantu benshi bakunda kurota inzozi mbi. Niba urose inzozi mbi, burya inzozi mbi ujye ubyuka uzisengere kuko zirasohora. Inzozi nziza uzisengere zirotore rwose, ibintu bigende neza. Inzozi mbi uzisengere ziveho zigende mu izina rya Yesu. Uyu nawe yatangiye kumubwira ati: "Muganga ambwiye yuko agiye kuza mu kanya, ambwiye yuko agiye kuza akongera akansuzuma." Uyu nawe aramubwira ati: "Ndose ibintu bibi," ati: "Ndose ibintu bibi cyane," ati: "Abadayimoni bagushinzemo umuheha, bari kukunywa amaraso." Ese Mana nyagasani, yarebye ku ruhande hari uwazaga, umuganga wa nyawe. Umuganga wa nyawe yaraza aramubwira ati: "Umeze ute? Ese ubuzima bwawe buri kugenda bwemye?" Uyu yahahamutse cyane, yagize ubwoba, yagize ubwoba bwinshi cyane. Inzozi mbi nk'izi ngizi zigira ingaruka ku buzima bwa muntu. Mujye musenga cyane Imana, murote Imana, murote ibintu byiza. Uyu nawe aramubwira ati: "Ndaza kubasezerera mu kanya mutahe," ati: "Ndaza kubasezerera mu kanya mutahe, ubundi nzajya nkomeza ngukurikirane, nzajya nkomeza mukurikirane gake gake." Mana nyagasani, ibintu byose yarotaga. Nawe rero nkubwira ngo iri somo rikubera isomo: nujya urota inzozi mbi nk'izi ngizi, ujye ubyuka usenge, wambaze Imana. Ari nako uyu nguyu rwose ahaguruka mu bwoba bwinshi cyane, atangira kureba muri za nkuta, atangira kureba ko ibyo yabonaga ayongera kubibona, abona yarotaga. Mana nyagasani, rero babwira ngo rwose mujye musoma ijambo ry'Imana, mujye musoma ijambo ry'Imana, mwongere murisome, muryumve neza, nibwo muzabaturwa. Mbabwira ngo mukore subscribe, ndabakunda cyane.